The Ben biravugwa yuko ko yigeze kujya mu gitaramo, yagera mu gitaramo agatangira kwigira mu bintu bya mucece. Ubwo yari yegereje Kampala ngo agiye mu gitaramo, ngo agatangira kujya mu bintu bya mucece we mucece. Ese ibi bintu The Ben arimo kuvugwaho kuri social media nibyo? Kanze tubisesengure, turebe, tumenye ngo ibi bintu The Ben arimo kuvugwaho, tumenye aho biri kujya n'aho biri kwerekeza we, cyangwa turebe ko hari icyo yanatubwiraho, akagira icyo tubwira twe nk'abafana be. Abatazi The Ben, ngo mwite Tiger cyangwa umwite The Ben, ni wowe wundi waririmbye ngo nisanze umuntu naji he, nisanze nkocoye umuntu uri Kampala, nisanze nkocoye umuntu uri Kampala we, nisanze ngiye muri wuncece, ni wuncece, ni wuncece, nisanze nguye muri wuncece, nisanze ngiye mu gucencura, ngeze Kampala, ngeze we Kampala mana, nisanze nangiye mu muceca. Ndagira ngo turebe ibi bintu The Ben arimo kuvugwaho, kandi n'icyo yadutubwira twe nk'abafana be, kuko turi mu gihirahiro dukurikije n'ibintu birimo kuvuga kuri social media. Ese The Ben ko tubona nta kintu ari kubivugaho, ese ibi bintu byaba ari byo cyangwa atari byo? Ibintu byo kugira ngo ku muzungu, ibi bintu se The Ben ko ntacyo bintu bivugaho, ibi bintu biri gukwirakwira kuri social media, batangiye kujya ugiye Kampala agahita yigira mu bintu bya nkuncence. Se The Ben ko ntacyo ari kutubwira ra? Aha so The Ben yerekeje Kampala agiye mu gitaramo, ageze i Kampala ngo ibintu bya nkuncece numva birimo kuvugwa ko ngo yaba yarabikoreye mu modoka. Ese ibi bintu bari gukwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga, aba bavandimwe ngo ni ba Sky2 ba buri kantu bari guserereza abanyamakuru basizoye ngo The Ben, The Ben, The Ben, The Ben, The Ben, The Ben, ha ni iki kijya mbere? Kujya numva ahubwo ngo nta nduru ivugira ubusa ku musozi. Ibi bintu The Ben ntacyo ari kutubwiraho, ibi bintu bimeze bitera? Aha ngo nisanze nkocoye umuntu naji, nisanze nkocoye umuzungu sha, nisanze nkocoye umuzungu, nisanze muhaye n'abanyina, onana nyina, onana nyina, njyewe uzajya unyita Tiger shahu, Tiger, Tiger wewe, Tiger wacu we. Ese Tiger wacu The Ben ibintu atari kugira ikintu atubwiraho twe nk'abafana be? Ni njyewe uje uhagarariye abafana ba The Ben, nimundebe nabi, ni njyewe uhagarariye abafana ba The Ben. Navuye na Kampala mu gitaramo, ariko ibintu ngo byabereye byawuncece ntabwo nabibonye, ariko ndi kubimwumva ku mbuga nkoranyambaga. Ndaza kumureba nanjye uhagarariye abafana, tugire icyo tubivugaho, turebe, tugire icyo tubwira, twumve ukuntu ibintu bihagaze, nimba nta cyawuncece cyarabayemo. Icyo mbona cyo ntaba ari byo, Pamela arasizora ntabwo biri bukunde. He, nisanze nkocoye umuntu ntasi we. Ndagira ngo buri muntu wese urimo kunkurikirana unshyigikire, unkorere ka subscribe, ka share, like na comment, kugira ngo ibintu birusheho gukomeza kugenda neza. Ye muvandimwe, ninjye uhagarariye abafana ba The Ben, hatazagira n'undi uza wiyahuza amagambo ngo ntabwo ari byo, cyangwa ngo muri comment muntu cye. Ni njyewe uhagarariye abafana, ni njyewe. Oh, for. Follow me on the way, follow me on the, follow me on the. Ibintu byo kuririmba, mwa bantu mwe, nabyo ndumva bisigaye bigorana. Sawa, ngaho naho ubutaha taha. Sawa, cawu cawu. Nijye uhagarariye abafana. Mubwire The Ben agire icyo abitubwiraho, ibi bintu biri kuvugwa kuri social media.